nyine koko ni agacucu we ngaje kungisha inama ngo areke pyese ngo cyangwa mukunde simvaga namugira iyihe nama mvaga kanitse muhamagara simbonera none ahantu neza neza ninjira ababyeyi be batamukunda niho aragomba gufatira kese katafata wambare ukafata koko ariko mu byo wigira byose ngombe tubonane kandi numbona uzankunda ndabizi neza karine se kariya ni agakira ahubwo kankora uko nshoboye tubonane nubwo wanga kumfata nuko tutari twabonane nanone uzankunda ndabizi mwana wewe hari ibitese cyangwa umuntu uri bizi cyane muri telefone mwana wawe uri kuri cyane utarangire ku bantu bamucatingara ibintu mama wawe se yambwiye ntibiki mwana we ntabwo mwaganiriye se turaganira ariko ntabwo numva icyo bishatse kuvuga ntabwo mwaganiriye umusaba uruhushya ese ni ibyo papa sikwari uneye ubwoba niba ubwoba kise ngo ni ibindi bintu ni ibyo nyine na mwatsi uruhushya ndumva mpamvuye ahandi ariko ushawe n'ahandi wawe murakundana cyane bamukumbuye rero yari abimbwiye arambwira ngo wamusazije ngo urashaka kujya gusura anti arambwira ngo nguhe uruhushya urabizi ko ngukunda ntabwo nakwihakanira mwana wanjye ndagukunda gusa ariko izo cati zawe wowe cati nta kibazo ngeze byara umusaruro si byo ndareba ko nyine ntacyo byaba nanjye nzi ko muri iyi minsi ubona ari ibintu byinshi noneho ufite imipangu amacyambu ukora onurayini bwo ni uhuguka uzagenda uzajya urya ndumva nazajya muri wikendi uzakurikire uzagende musure nongera munsi uburizi ntabwo duherukana sinyibona n'umwanya wo kuvugira kuri telefone akazi kaba kabaye ari kenshi ndabyumva papa nzamusurize rero ubwo ngubwo uzagende kandi uzanagaruke hakiri kare si byo kuko utanshimiye urakoze nawe mwana ariko riza ko umuntu urakaye utishimye mwana wanjye warakajwe n'iki ese mama ko yitwa perezida atankunda perezida ko atagukunda mbese muhungu ko akundana karindwi ese ibyo bivuze iki ko bakundana ni ibiki mama ngiye perezida naramukunze pe ntabwo turabona ariko naramukunze kandi ngo mbe nawe agomba nkundi mbese iyo urebye perezida ubona yagukunda ese yabuzwe n'iki kunkunda mama ubona yanyangira iki se ni umukobwa usebye kuburyo atankunda mwana w'umukobwa mwiza cyane mbese karindwi arusha iki kwa muganga ntaho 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 rwose ngo urebe karindwi ntaho muri cyane rwose gusa ikintu nama mva njya gusa ku bishoboka byose utandukanye na mbese uzagenda uzajya kuri mbese mbese ikintu ugiye gukora akubwiye inama ugira iyi ni ngiye kubateranya bombi babiri umuriro nutanga nkaba nibereye mva mbwe gusa ibyo bintu bisaba ubwenge bisaba ubwenge ubwenge nanjye azagushyigikira nzagushyigikira mwana wereka nawe mbasha ku mukwe mwiza mvura ni bogari nibyo ni umuhungu mwiza ubona ni umwana mbese umusore mbese mwiza ku buryo mbese azamuka iwanjye nanjye twagendana ndi kumwe no
numuko wanje nawe bakabona mbese ko nta atavuga ati niwe mukwe nari ntegereza mama umva iyo nama ni ngiye kubateranya ngende mbwire prince ko Karine afite undi muhungu akunda kandi reka nawe ntiworoshye mwana kera narakwibyariye sha biza narakwibyariye wa mwana we urapanga bikore wowe bizacemo ibindi tuzananye nzabyikorera sibyo ndabikora kumva mwana wawe biza umva kereka icyo turashaka cyuzumva ushaka ngufasha cyose nzakigufasha urumva nzagufasha ubwo turi kumwe ndabizi nzamubona nzagufasha Reka mbigiriye sa mama mfaka mita mamangara prince soyo agiye manifashe none umpasa mfate muvugishe Hello? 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 Tesho mukuru kutajya bibura ariko subundi kwajya kubonana nawe nkamenya n'umuntu wari we kwarankunda ariko se ko nkunda Karine akarekarekaka ariko wajya kubonana nawe ariko se yaba ari ushaka kunteranya na Karine oya ngomba kubonana nawe nkamumenya neza Yeah. Aho ndi mwanzo. Ah, baby, what?
nabaye keza nabaye keza cyangwa cyangwa ndi mwiza ushize usanzwe ni muri korona none ubusa kuri ishuri ni neza cyane kuri misisi cyane meza ntabwo nakwanga nta kazi keshi urabizi bafite akazi keshi kandi gucana kuri sambiga kugira ngo tuzabeho neza ndabyumva nicaye mu rugo ndareba mama ikintu ndi mu rugo arabakanze mwirebe ese ubundi wese wigumira hano tukita tuyirangiza tukibana ehh siko utazi ibyo uvuga ehh oya mana neza hakurya ntabwo utaha Ndi byawe duhura ukabura vudutse nta n'iminota ibiri ishize turaganira ngo mfite ibintu byo kutabana nawe yesu we ibaze none nishingiye mfite ababyeyi ok none ubwo kurushaho gukora ibintu mu mucyo nizere ngo jye dara nuko mu rugo nkavuga ko naraye he kwari kwa anti wawe kwanti wanjye baba bavugana na papa bavugana na papa buri munsi buri munsi ntabwo ntabwo nimuriya nyine anti wamubwiye ukuntu nyine kamucabiranye nyine akaza kukuvugira oya ibyo urabizi ntabwo nabikora abizi neza uranze ntabwo natinya ibyo bintu ihangane nitubana niwo munsi tuzananira barabinyicisha amatsiko ho gutanga isasa ahubwo wegera vuba vuba uze wiyereka ababyeyi ok niba ushaka kumbikora vuba bwira peri wawe tumenyane sibyo bitonde mbese bigereye ko mama warabizi nyine nubwo tutabyumvikanaho neza wenyine ndacyashaka ukuntu namubwira nitonze ese cyane ibyo kugura amahoro ko nagusize mu kaga ya nyine ujye munsi nibwo mama yamenye yuko dukundana urumva nyine ntabwo byoroshye nta kibazo ariko ugiye kubona na papa wawe tumenyane bive mu nzira ndambaye no kuba muri inzira njyenyine ibyo ni byo papa ngomba kubimubwira akabimenya ndetse twabisha kugeza ryari ahubwo bibaye byiza wajya mu gikoni kubutunganya n'utwo kwinjira dore dore maragize n'ubunebwe bwo guteka ahubwo reka ndebe ufite iki se byose genda ure muri firigo birimo Nifuza ko